Yes, mu buryo bw'umuziki lockdown yangezeho nk'umunyamuziki wese. Uretse no kwitwaza lockdown nge nagize n'ibihe byo kwita ku mwana wanjye urabizi ko ndi umubyeyi kandi ufite umwana muto ukeneye kwitabwaho cyane. Rero sinabeshyera lockdown cyane nubwo nayo yagize mu ruhare ariko nanone nge nari mu gihe cyo kwita ku mwana wanjye. Yeah. Hari Diamante amaze kungana iki hano? Diamante afite amezi 11, 11 sorry, 11 n'ibyumweru n'icyumweru kimwe. Donc le 24 août azuzuza umwaka umwe. Hazashye. Ni ibirori mbese uku kwezi nuko ibirori. Ni mariage. All right. Wasohoye indirimbo yitwa Tokeni, reka bari yo duheraho wenda n'ibindi turagenda tubigarukaho. Ni indirimbo uri kwakira comment nyinshi cyane. Ntekereza ko hari iminizo wenda utari kumva neza. Ariko njyewe mu byo namaze kumva abantu baravuga bati Tokeni buriya nayo ni indirimbo iganisha ahandi hantu. Wadusobanuriye Tokeni ya nyayo wa muntu we ko wahigiriye. Ya ubundi nyiri igihangano ni ugisobanura uko bikwiye kandi uko biri cyangwa se uko yabihimbye. Nubwo bitabuza buri muntu wese gutekereza uko abishaka ariko mu by'ukuri ntago abatekereje uko biri nk'umuhanzi nyiri ubwite wakihimbiye. So rero Tokeni ni BR naririmbaga. BR nyine igiramo ibintu nk'ibyo bya Tokeni, igiramo inkoni, igiramo imipira, ibintu nk'ibyo nibyo naririmbaga. Ahantu abantu bagiye batinda cyane ni ahantu wavuga ati nyine ati shyire mu mwobo yigezemo bakavuga bati uwo mwobo ni bwoko kintu wa BR. Yes, en fait BR ikinishwa inkoni kandi igakinishwa imipira kandi ikinishwa igira imyobo niyo batsindiramo. So iyo nkubwira ngo fata iyo nkoni iyo mipira uyimariremo mu myobo ni ibintu byumvikana ko niko BR meze ahubwo bareke kumva ibintu uko bitari. Yeah. Okay. Abantu mwe rero ubwo ngubwo Grace arababwira ati iyo mipira muyimariremo ubwo abafite gahunda muyimariremo. Ni indirimbo yawe nyine n'ubundi wa Mugani uvuze uti nayikoze kubera ko nari mu bihe byo kwita ku mwana maze igihe ntakora imiziki. Ariko isanishwa wenda n'ibihe bigezweho by'imiziki bavuga bati abantu bari gukora indirimbo zizimije ariko nyine zigezerekeza mu gitanda cyangwa mu buriri. Ubwo niyo mpamvu ahanini ahari abantu batekereza ko nawe aricyo kintu washaka kuvuga. Oya. Birazwi ko BR kinishwa inkoni kandi BR itsindirwa mu mwobo kandi BR igira imipira ushaka kumarira mu mwobo. So numva ko nta kigoye kirimo keretse wenda ushaka kumva ibyo ushaka kumva ariko ni ibintu biri hoje. Tuve ku ndirimbo gatoya noneho tujye ku buzima bundi bwa Young Grace. Tumaze igihe kinini tukaganira nka Sunday night, nabonye waratangiye no gutambutsa ibiganiro kuri YouTube channel yawe. Ngira ngo nabyo tubikomozeho gatoya, tubwire purpose yawe. Ushobora gusanga ufite intego itandukanye niyo dutekereza. Biriya bintu wabyiyongoje ute mu mvugo y'ubu niko tuvuye? Yes, mfite ikiganiro kitwa Single Mother Vibe. Single Mother Vibe nganira n'aba Single Mothers mu buryo bwo gusangizanya experience kugira ngo abana bato bari munsi yacu bigireho ndetse Imana ijya kurema umugabo yaremye umugabo imuremera umufasha ibaha umugisha w'urubyaro kugira ngo bazitwe umuryango. Iyo ubaye umuryango uri umuntu umwe ni eshek. So rero aba Single Mothers tugira ibibazo, duhura n'imbogamizi cyangwa se tugira double travail, si byo? Kubera ko niba ukora inshingano za mama ugakora n'iza papa memta ni n'akazi katoroshye, si byo? Rero ni ibintu tuganira nk'aba Single Mothers tugasangizanya experience kugira ngo bari umuntu bacu bigireho bumve ibishuko twahuye nabyo, intege nke twahuye nazo kugira ngo bazirinde batazaba nkatwe. Cyane ko igihugu cyacu cy'u Rwanda gifite ikibazo aho ba mama bacu baboneza urubyaro hanyuma twibwa baratukongera urubyaro. Ni ikibazo gihangayikishije igihugu cyacu cy'u Rwanda kandi mu ndangagaciro zo mu Nyarwanda bagomba kunza igihugu akanakitangira cyangwa se akagikorera. Muri urwo rwego nahisemo gukora ikiganiro cyitwa Single Mother Vibe kugira ngo nganire nabo ba Single Mothers basangizanye experience bumve ko abo bana bari munsi yacu ibyo twanyuzemo batazabinyuramo ndetse tuganira n'aba papa babandi batera inda bakita badutembereza bakimanukira, right? Nabo dushaka kuganira tumenye eske ikibazo ni abakobwa cyangwa ni abahungu kubera ko ubusanga man
ushakoche muri clue y'abantu 10 baba mama baba kobwa plito sorry ugasanga muri aho kobwa mwicaranye 8 na single mothers kibaze iske ikibazo abahungu niwe ubikibazo cyangwa abakobwa niwe kibazo nima mvuro tuganira muri single mothers kugira ngo twigire hamwe ikibazo cyari cyo tubashe kugikemura iyo ntego ya single mother vibe ikaba ari ikiganiro nshisha kuri YouTube channel yanjye akaba ari Young Grace abayizera nkamatsa abantu gukora subscribe like comment share kugira ngo ibiganiro bigere ku bantu bose ukomoje kukantu uravuga uti naba papa tuzabareba tutubabaze mugenda ikibazo babagize ubwo ngubwo nari mise nibaza nti ntago byaba ari bya bindi wenda byo gukora icyo kiganiro yego ni cyiza kirinspira abantu mu buryo uruhande rwabo ba mama n'abakobwa bari inyuma ariko sabo ba papa bo muwamugarukaho si uburyo bwo kubapfobya wa muntu ntago ari kubapfobya yego nibo bipfobye no so undura terenduka tugenda why Nana kuna abantu bavuga ngo kuki se mubaha bose kuki bemera Ya urumva ko ni ikibazo bra Ya ngo niba witeguye gukora zira gahunda ugomba kuba witeguye na risk zose niba ari no umwana ukamwakira bari numugisha ngirango Yes umwana ni umugisha cyo ni kintu dashobora gutinda aho sibyo niyo cyabaye tukeshyira neza ko yakomanye mu ntangiriro wumva ari ibintu birenze sibyo binagoye ariko uyu mwana umufite umwana ni umugisha umwana ni ibyishimo umwana ni umunezero umwana n'ubukire n'ubukungu ni byose umwana ni byose sibyo ariko se ni gute wowe utera inda none ari abantu bavuga hari ukuntu kwako nyine ngiye nsanzwe maze gukora ama episode 9 ariko usanga hari nk'umuntu wihunda kaje akavuga ngo kuki se mubaha bose kuki bemera niba mwemeye kujya muri entertainment sibyo mwembi ahantu furani mugakora staff ndabashishikariza gukoresha agakingirizo kuko agakingirizo karinda indwara zitateganyijwe karinda indwara zato nato zandurira mu mibonano mpuzabitsina so rero iyo ukoresha agakingirizo nta bibazo uhura nabyo ariko niba wemeye nawe gukora ukoreye aho nawe uzirengera ingaruka zavuye mu ukajyumva ko ibibazo ugomba kubishyira ku mukobwa right ntabwo ndi bubitindeho cyane ahubwo nawe nyine kugeza aka kanya ntekereza ko ikiganiro wagitekereje nyine nawe umaze kuba umumama umwaka ugiye kuzura kuri diamante ni nk'ibiki muri uno mwaka wumva wenjoyinze byahatari kuri diamante utazibagirwa uvuga uti agahinja ko kataruzuza umwaka ibi bintu izi memories zangumye mu mutwe nibaza twigeze kuganira nubwo turi muri Sunday night ariko kuri Jealous TV ya ariko reka nkubwire umwana ryo hakivuka kakirira akongera akaryoha atangiye kwindukiza akaryoha atangiye guseka akaryoha atangiye kugenda man every step umwana atera ibiryoshye noneho ngiye none umwana nje ageze ashimishije aragenda nubwo agenda amasegonda 40 akitagwa ariko nyine mba ndi so excited sibyo ntabwo ushaka kubyumva none uzi umwana gusekera man uzi ko uhita wibagirwa ibintu byose uzi ko niba wagiye mu kazi ka miliyoni 10 ariko iyo asetse mpita avuga aha ngomba kwicara nkabanza nkareba inseko y'uyu mwana wanjye man umwana araryoha fo aryoha kuri level wowe uri umupapa man ufite umwana Yeah. Suzi. Nawe. Okay. Wowe nago shaka kusobanurira uburyo umwana ryangu byumve. Ariko ababyeyi badukurikiranye babyumva. Ababyeyi badukurikiye barabizi ko umwana ryoha. Umwana nibyo byishimo bya mbere ku isi bibaho. So rero ndi muri honeymoon n'umwana wanjye, mura nishimye, mura nezerewe. Urana ko nabyibushye wabonye? Ubyibuha byo ewana warabyibushye. Nabikubwira kugira umeze neza. Buriya rega kubyibuha. Haruko umuntu abyibuka abona ko bimeze neza ko tari wabimbye nago nabyibwijwe n'ibikoma attention nanubwo ngundi gikoma njewe sibyo ariko umunezero wonyine ibyishimo ibineza neza bituma mbyibuha mbwira akabyibuha ikintu kikaza you know nyine ukumva uri en bonne santé kubera umwana n'ibyishimo birenze bihebuje wowe nshaka kubikubwira ukumva ukavuga uri umwana ari gukina film ariko nago ari film ndimo ababyeyi bonyine bashaka gutanga comment barabizi ko umwana ari umunezero umwana byishimo bya mbere ku isi so diamante amaze kukongeraho ibiro bingahe kuva mwibaruka kuko urumva uri kubyihwa kubera nyine morara gutera exactement uziko ntarabyana nifite ibiro 50 n'ukuri ku imana akumfite ibazi
Vite mirongo itandatu na kimwe ariko ndi gukoresha ko nshoboye basi sire kuri 55 ako nta kibazo n'ubu ngo bambwira ko bimbereye ko kubyiwa ari byiza bimbereye nsa neza ariko uyumva ko ibyo nago jealous izina ry'Imana nago ndya cyane ngo uvuge ngo ndya bindi ngo ngura rya nago ndya cyane nago nkwi bikoma nago ndya amasombe ibiryo nk'ibyo rya nk'umujamatu ariko man kubera ibyishimo n'umunezero narabyibushye birenze baza kwiyongera ibiro 11 right ni byinshi cyane n'ukubera kwishima ndanezerewe ndi mu buzi ndi muri honeymoon ndahora bikubwira ko ndi muri honeymoon so rero man diamante imana amahoro n'imigisha bimubeho mukobwa wanjye nkunda cyane ya bo ageze amezi 11 nawe ukaba wiyongera ibiro 11 reka dusenge cyane bitazaba bitazajyana ndame oya we oya cyakoze ni uzuza umwaka cyakoze zitanangira sport nakubeshye mane hari kuntu njye nivugisha ngo na kibazo nzabyibona mbari bubu ariko nago bubu ku mustar bikola sido no no please ukora hip hop ariko nyine ni uzuza umwaka ntegereje le 24 ni uzuza umwaka nzatangira sport ubu ngubu ntegereje umwaka ya Ya ni token rero ahanini ubu ngubu turi kwibandaho nyine nk'umunyamuziki ni retour ya Grace kuko warumaze igihe warumaze magahe ubusa nk'ucecetse ubu ngubu no buryo bwo gukorera amafaranga ku bahanzi busa nabwo nkaho ubwingenzi bwaracecetse cyangwa se bwarahagaze ahanini mwabonaga amafaranga mu bitaramo gusohora projet muri iki gihe bivuze iki kuri Young Grace uri gukorera menshi kuri YouTube cyangwa hari ubundi buryo nyine Nge nabwo ndi gukorera amafaranga kuva nyine corona yaza lockdown nabwo abahanzi turi gukora amafaranga turi gukora abafana bacu niyo abosi bacu niyo bakunzi bacu just kurikora kubera ko bari barambuze igihe kinini kigera ku mwaka n'igice naratwisa amezi 9 ngira igihe cyo kwita ku mwana barambuze bihagije ku buryo gufata amafaranga kuri banki amwe mu yo na savings nkakoramo ibikorwa kugira ngo bashimishe ni inshingano zanjye kubera ko nabo bampaye urukundo na support so ibyo gukora amafaranga byo tuzabimenya mu kwa 9 nk'uko bavuga n'ibitaramo n'ibitangira twinjiriza mu bitaramo bra ntahandi dukora amafaranga ya ha turagushimira rero Young Grace turi gusoza ndabona tatuwaje ariko zimaze kuba nyinshi sinzi niba utarashyiraho diamante diamante vado nshiraho turi gahunda ubundi sibyo ya ndariko mboneho no diamante yantumye ngo mwamamariza afite business afite business yitwa Diamante Genics iyo business ni business y'umwana wanjye nje nka umukozi we umwe mu bakozi be akora ibiryo akora afotora abana bato agafotora ababyeyi bafite abana mu nda donc za baby shower cyangwa se baby abamama batwite ndetse tudekora amashambre y'abana ibirori nk'isabukuru n'ibiki ndetse twambika abana imyenda y'ibirori so abantu rero b'ababyeyi ndabasaba kutugana kubera ko ntago duhenda twe turahendahenda nimero ya business ni 0 8 92 19 63 4 rero ushatse service z'aba bebe watugana muri Diamante Genics ni business y'umwana wanjye nimero ni Diamante uyita basa Oya Diamante ni boss ni CEO abafite abakozi ngende secretaire ni nje witaba ni mezos ya ndumva mwinjije mu gakino ubwo reka tumwifurize nyine amahirwe masa abone abakiriya bizagende neza I mean I receive in the mighty name of Jesus